Mu itangazo rikomeye cyane ryashyizwe hanze n'igisirikare cya Congo FARDC cyongeye gushinja umutwe nyeshyamba za M23 bikorwa by'urugomo mu gace ka Rusekera, dore ko batangaza ko umutwe nyeshyamba za M23 wongeye kwigabiza imitungo ndetse n'ibice bigenzurwa n'abaturage bakoramo amabara nk'uko bikubiye mu nguru tugiye kuba tukuramba ndetse kugeza aho muri rusange. Ikaze ku ruhando rugari rwa politike mpuzamahanga, page na makuru mashya ibikomeje kugenda abivugwa n'ibigaruka kwaho hirya no hino mu karere ka Afurika y'ibiyaga bigari ndetse na byinshi bikomeje kumvikana ku butaka bw'Uburasirazuba bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Congo. Igitondo cyiza cy'umugisha kandi nangira nziza z'icyumweru, aho uri hose mu bice bigiye bitandukanye wese muno murongo mugari unyuzwa amakuru bikomeje kugenda bitangazwa ndetse n'ibigarukwaho muri rusange. Isirikare cya Repubulika Demokarasi ya Congo FARDC cyongeye kwikoma mu mutwe nyeshyamba za M23, bituma benshi bongera gutekereza ko amasezerano amaze iminsi ashyirwaho hagati ya M23 na FARDC ari nko kuyobya uburari, ndetse benshi batangira kugira impungenge zikomeye cyane ku bitangiye kuvugwa ku mutwe nyeshyamba za M23, aho igisirikare cya Congo FARDC gikomeje kwibanda mu kubashinja ibyaha bigamije ndetse bifitanye isano no kugaba ibitero ndetse no kwigabiza ibice bigenzurwa n'abaturage nk'uko bikubiye mu itangazo ryashyizwe hanze ndetse bikemezwa n'umuvugizi w'igisirikare cya Congo FARDC mu ntara ya Kivu ya ruguru, Major General Sylvain Ekeng. Inkuru ndetse iratangaza ko M23 ikuvugwa gushimuta abantu basaga 32 ahitwa Arusekera. Ni inkuru yaje kuba kimomo, dore ko bitangazwa ko kuri uyu wa gatandatu w'icyumweru gitambutse inyeshyamba za M23 zashinjwe gushimuta abasivili 32 umudugudu wa Rusekera uri muri teritwari ya Rucuru herereye mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru mu Burasirazuba bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Congo. Nk'uko umwe mu bashinzwe umutekano yabitangaje ibiro ntaramakuru bya Turukiya Anadolu Agency ibikora ndetse binafite abanyamakuru mu Burasirazuba bwa Congo. Umuvugizi wa M23 ishami rya politiki Lawrence Kanyuka kuri Twitter yamaganya aya makuru avuga ko ari amahimbano nkandi yabeshyeye uyu mutwe kugira uruhare mu bwicanyi bwabereye kishishe, ndetse baratangaza ko FARDC yaba ifite ikindi gambiriye ndetse nk'uko yabikoze kishishe ndetse na bambo. Lieutenant Andrew Ruhasha wa FARDC yavuze ko inyeshyamba zateye umudugudu bituma abaturage bahunga abandi barakusanywa bakusanyirizwa hamwe muri rusange. Ati abantu basaga 52 bari bakusanyirijwe aha bahatiwe kwinjira mu kamyo maze bajyana ahantu hatazwi, dore ko yaje kubakomoza. Ndetse n'ugaruka ku inkuru kwerekana ko igitero cyagabwe Rusekera cyatumye abaturage mu uwo mudugudu ituranye naho bahunga muri rusange. Kugeza kuri ubukorane rwayo M23 yamaganya aya makuru yishimuta ry'abo bantu, ivuga ko ari amahimbano ndetse ari propaganda zikomeje gutegurwa n'igisirikare cya Repubulika iharanira demokarasi ya Congo FARDC. Nk'ibisanzwe umuvugizi wayo Lawrence Kanyuka mu bya politiki yagize ati abakora amakuru ibinyoma nyuma yo kunanirwa gusobanura ubujura bw'amafaranga ya Ramu ngaba nyuma y'umusozi w'ibinyoma kuri kishishe uyu munsi bahimbye umuntu wahunze w'izina rya Isaac Kibirango ashinze M23 gushimuta abantu muri Ruseke, ndetse kandi uyu Isaac Kibira ni kabari we bivuga ko yahaye amakuru ibiro ntaramakuru by'Abanyaturukiya Anadolu Agency bivuga ko aribyo byabashije gushyira hanze bwa mbere iyi nkuru itangazwa, ndetse ivuga ko M23 yabaragize uruhare mu gushimuta abantu 52 mu gace ka Rusekera nk'uko bikomeje kugenda bigaruka ndetse bivugwa muri rusange. Bikaba kandi byatangajwe mu gihe umutwe wa M23 ku wa gatanu ushize watangiye kuva mu bice wari warugaruye muri Kibumba ubishyira mu maboko y'ingabo z'akarere wemera gusubira inyuma. N'ubwo FARDC ivuga ko kuva aha uyu mutwe ushaka kwigarurira amasisi, ndetse biratangaza ko M23 na gahunda ifite ya nyayo yo gusiga Kibumba kuko abarwanyi boherejwe Tongo ndetse no mu bindi bice bigaragiye kariya agace ka Busha, aho bavuga ko M23 n'ubundi ifite gahunda kugaba ibitero sake kugira ngo ibashe kwigarura ndetse no gufata teritwari ya Masisi, aho yagitanga imuruza ko hatuye abakongomani benshi bakoresha ururimi rw'Ikinyarwanda kandi bakomeje kwirengagizwa n'amategeko ya Kinshasa, aho batangaza ko
igisirikare cya Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC kitigeze kirambika ndetse ngo kirambirwe ibikorwa byacyo by'ihohoterwa bikomeje kugenda byisubiramo ndetse bivugwa umunsi ku munsi kugeza kuri biravugwa ko inyeshyamba za M23 zikomeje kugenda zitungwa agatoki mu bikorwa bidasanzwe byo kubangamira ubuzima bwite bw'abaturage aho M23 bitangazwa ko hakwiye gufatwa ingamba za nyazo zishyitse ndetse zumvikana zo gushyira hasi ibikorwa byose by'uyu mutwe witwaje intwaro dore ko igisirikare cya Kongo FARDC gikomeje gutera hejuru ndetse nimwe mu miryango bivuga ko iharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu ikorera ku butaka bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo si ubwa mbere M23 ivuzwe ko ibikorwa nk'ibi dore ko hajya hatangazwa kenshi ndetse agarukwa ku nkuru zikomeye cyane zagendaga zishura ndetse zikerekana ko umutwe w'inyeshyamba za M23 waba ugira uruhare mu guhungabanya umutekano ndetse n'ubuzima bwite bw'abakongomani muri rusange ibi byose M23 yagiye bitera utwatsi ndetse yamaganira kure ibirego byose by'igisirikare cya Kongo FARDC ndetse n'imiryango bivugwa ko iharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu ikorera muri Kivu ya Ruguru ikomeje gushyira hanze ndetse no guhishura iby'urugamba n'amakuru akomeye cyane akenewe ku byinshi mwamenya ku byerekeye ibikomeje kuvuga ku butaka bw'uburasirazuba bwa Kongo nyamara ibyo byose biraba bizajya zifatwa nk'inkiko z'ibanze zifite inshingano zo gukemura amakimbirane ashingiye ku mibereho mu gihe ibijyanye n'umutekano bigenzurwa n'umutwe w'inyeshyamba aza M23 ubwayo si ubwa mbere M23 ishyizeho ubuyobozi mu bice uyu mutwe wafashe kuko yashyizeho ubuyobozi bw'umujyi wa Bunagana ugenzura abinjira n'abasohoka ndetse washyizeho n'uburyo bwo gukusanya imisoro n'amahoro mu uyu mujyi ukomeye cyane ku butaka bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo isoko ya Radio Kapi dukesha aya makuru yagerageje kuvugana n'umuvugizi wungirije mu bya politiki Munyarugerero Canisius iyi nkuru isohoka atarasubiza ku bijyanye n'ibyatangajwe ndetse dore ko Radio Kapi yo itangaza aya makuru yizewe cyane ndetse imboni zabo ziherereye Rubare no mu bindi bice bikomeye cyane bya teritwari ya Rucuru bikaba aribo bashyize hanze aya makuru akomeye cyane muri rusange ndetse birazivugwa ko amakuru akomeje kugenda akusanyirizwa hafi dore ko byigeze kuvugwa ko M23 yashyizweho ubuyobozi bushya muri Rucuru gusa nyuma byamenyekanye ko bitari imama ahubwo byari bihuha ariko Radio Kapi iratangaza ko gushakisha Munyarugerero Canisius byaje kuba imbogamizi ikomeye cyane ariko bizera ko imboni zabo ziri Rubare zaje kuba zemeza iby'aya makuru muri rusange amakuru avuga ko abaturage mu bice M23 yigaruye bari gukusanya amafaranga yo kuzagura ibinyobwa n'ibiribwa byo kwishimira noheli n'ubunani bakomeje kwibana n'abasore babarwanya umutwe w'inyeshyamba za M23 ku rundi ruhande ubuyobozi bw'ingabo za Kongo buherutse gutangaza ko bwashushubikanyije abarwanya ba M23 bubakura mu bice yari yarigaruriye nubwo kandi ibiganiro byakorewe Rwanda no muri Nairobi byatanze umurongo ibintu byacamo kugira ngo amahoro agaruke muri Kongo kugeza ubu bisa nkaho nta kintu kinini biraba mu gutuma amahoro arambye agaruka ku butaka bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo igihe icyo ari cyo cyose birashoboka ndetse biravugwa ko kuzasubira ibintu bishobora kuzasubira irudubi ubwo FARDC izongera guhirahira kugaba ibitero bikomeye cyane ku birindiro by'inyeshyamba za M23 mu